Kabatesi Liliane uyu munsi tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2018 wafunguye iduka mu majyaruguru y'u Rwanda mu mujyi wa Gisenyi. Nyuma yo gufungura iryo wise riri cosmetique rikorera mu mujyi wa Kigali. Iki gikorwa ni igikorwa kije kiri hafi y'umunsi mukuru umunsi mpuzamahanga w'abategarugori w'abagore ku isi. Uri umwe mu banyarwandakazi batuye mu karere ka Warem mu Bubiligi. Ukaba kandi ufite umushinga wo kwinvestisa mu bijyanye n'ibyo wize hano mu Bubiligi mu Rwanda. Ndibuka ko ubwo duruka kugirana ikiganiro wagize uti mama yampaye igihango cy'uko ibyo nahashye ntazabyihererana ngomba kubikora mu gihugu cyanjye guhaha ariko nkataye iwacu nkakoresha ibyo nahashye. Ibyo rero nkeka ko biri muri gahunda y'ibyo urimo uyu munsi. Nagira ngo uyu munsi utubwire uko igikorwa cyo gufungura iryo duka mu majyaruguru y'u Rwanda cyagenze, kuko turagukurikirana tugukurikira kenshi mu bikorwa byawe nk'umunyarwandakazi ufite umaze kugera ku bikorwa bigaragara. Kakabatesi rero umwanya ni uwawe. Urakoze Aimable Karirima, ndabashuhuje nanjye. Nk'uko mumaze kubivuga koko uyu munsi ku itariki 14 z'ukwa kabiri munsi wa Saint Valentin abantu bizihizaho urukundo, natwe umuryango wa Riri Cosmetique twahisemo kugira umunsi wo kugaragariza abakiriya bacu urukundo tubakunda. Bikaba byatumye rero uyu munsi dufite impano twahaye abantu bose baje batugana kuri itariki ya 14 mu iduka rya Riri Cosmetique i Kigali. Saho gusa twagarukiye twereka urukundo abakiriya bacu, kuko twanafunguye irindi duka ku Gisenyi kugira ngo n'abandi bavandimwe bifuza ibikoresho byose byo kwisukura muri iyi minsi mikuru ya Saint Valentin babonereho uko babigura bidatinze kujya kubishaka kure, kuko hari nk'abajyaga badusanga i Kigali baturutse mu zindi ntara. Ubwo rero abanyagisenyi twabegereye, turi hano neza iruhande rwa Petite Barriere niho twafunguye iduka. Hanyuma nabo twabageneye impano zitandukanye, abaje kutureba abakiriya ba mbere twagize twabageneye impano zitandukanye tunabashimira ko batuganye. Gufata icyemezo cyo gufungura mu ntara nari mbifite muri jyewe, gusa ahubwo naravugaga nti se mpere mu yihe ntara, kuko i Kigali tugira abakiriya batandukanye baturutse hirya no hino baza batugana banatubaza tutari ko se natwe mwazatwegereye. Ubwo rero nkumva ntabwo umuntu yabasha kubegerera rimwe, ariko ubu twatangiye Gisenyi amahitamo gutyo gusa kubera ko wenda navuga ko ari agace nkunda, ari ahantu nkunda gutemberera cyane, nkaba mpafite inshuti, nkaba mfite umuryango. Ubwo rero nahisemo Gisenyi, ariko n'ahandi tuzabageraho. Gisenyi ikindi nacyo ni uko mfite n'abandi baturanye ari abakiriyante ngira mu Bubiligi cyangwa na hehe bafite za famiye hakurya Kongo, nabo bajyaga bangeraho. Ubwo rero nabegereye, nabo kandi uyu munsi baje twifatanije gufungura iryo duka.